Ni Kayireme TV. Intambara yo ku rucuncu. Ese koko ni ikosa ry'umwami Rwabugiri? Umwami se arakosa. None se byarashubukaga ko Kanjogera ategekana n'umuhungu utaruwe ariwe mwami rutarindwa. Ni ku rucuncu. Iyi ntambara yagenze ite? Ni Kayireme TV. Mujye kure wibuke gukanda subscribe. Bakundwa wa Kayireme rero Kayireme TV nifuza ko tujya tunibukiranya ku bijyanye n'umuco wacu wa Kinyarwanda n'umuco mwiza muri bimwe rero bigenda bituranga harimo n'ibikoresho bimwe na bimwe dufite nk'umwihariko wacu tugira nko ku ruhimbi tukagira ibyansi tukagira inkongoro tukagira imbehe tukagira ndetse n'ibikombe n'inkoko tukagira imbehe ibintu bitandukanye dushobora kwifashisha kugira ngo turusheho kuzimanira abaje batugana ibyo byose rero bikagaragaza umuco mwiza wacu wa Kinyarwanda nk'uko tuzimanira abadusanga bahaye ikazi rero nanjye ngiye kubazimanira ariko kandi tutaramane mu kiganiro cyacu kuri Kayireme TV mbibutse ko mukanda subscribe ni Kayireme TV hanyuma mukanakanda like mugashyiraho na comment Kayireme TV rero tukaba duhora twungurana ibitekerezo ku bintu bitandukanye uyu munsi rero by'umwihariko abana bahitiyemo ko twibukiranya ku ntambara yo ku rucuncu intambara yagize amateka isiga mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ni intambara yabaye mu mwaka w'1896 ibera hariya hahoze ari muri komine Nyamabuye ahahoze ari muri Gitarama ubu ni mu karere ka Nyamabuye mu karere ka Muhanga bahaye ikazi nizera ko ababyeyi mushobora kuganirira abana banyu bagasobanukirwa n'intambara yo ku rucuncu bakamenya umwami Rwabugiri bakareba amwe mu mafoto dukomeza kubatambukirizaho bakamenya umwami Rwabugiri bakamenya umwami Musinga ndetse bakabona n'umubyeyi wa Musinga ariwe Kanjogera waje gufata izina rya Nyirayuhi ubwo urugamba rwo ku rucuncu rwari rurangiye ikaze muri iki ganiro na amateka yacu n'umuco wacu tugiye gutarama twibukiranye amateka y'intambara yo ku rucuncu ni intambara yagaragaye nk'ikosa ryakozwe n'umwami Rwabugiri ariko mu bijyanye n'ubwiru n'ubwiro ntabwo ryari ikosa ubwiru rero bwagiraga amategeko n'amabwiriza bugenderaho rimwe na rimwe yashoboraga gutandukana n'imigenzereze ndetse n'imigirire isanzwe ya muntu bikaba byanateza ikibazo ibwami muri rusange ngubu uko intambara yo ku rucuncu yavutse ubwo umwami Rwabugiri ubwo yendaga gutanga yasigiye ingoma umuhungu we Rutarindwa amusigira nyina w'umutsindirano kuko nyina Nyiragunga yari yaritabye Imana amusigira rero nyina w'umutsindirano ariwe Kanjogera kandi Kanjogera nawe yari yaribarutse umuhungu aho rero niho ubwami bwavugwagaho ko bwakoze ikosa ryo gusigira Kanjogera nka nyina w'umwami Rutarindwa kandi nawe Kanjogera afite umuhungu ariwe Musinga wakwibaza ngo intambara yo ku rucuncu yagenze gute mujye kure turi kumwe ni Kayireme TV wibuke gukanda subscribe ndetse na like kuri iyi video kandi ugume hafi tumane Kigeli wa gatanu Rwabugiri ajya gutanga yimitse umuhungu we witwaga Rutarindwa amushakira nyina umugabekazi w'umutsindirano witwaga Nyiramibambwe wa kane Kanjogera ibyo byabereye ahahoze ari muri Gitarama hitwa ku Rucuncu ni mu karere ka umwami rero yabaga afite amabwiriza agenderaho cyane cyane agengwa n'abiru cyangwa se ubwiru bw'ibwami aya mategeko n'amabwiriza ngenderwaho y'ubwiru bw'ibwami
yashoboraga guteza ibibazo ku gihugu ndetse n'ibwami muri rusange. Aho niho havuye intambara yo ku Rucunshu yabereye ku Rucunshu muri komine Nyamabuye Igitarama, aho niko hahoze hitwa. Ubu ni mu karere ka Muhanga, mu karere ka Muhanga nyine mu ntara y'Amajyepfo, hari mu mwaka w'1896, imyaka ijana irenga iratambutse. Ubwo rero niko umwami Rwabugiri yasigiraga ubwami umuhungu we Rutarindwa, akamusigira nyina w'umutsindirano ariwe Mukase Kanjogera, kandi nawe yarabyaye umuhungu, nawe yari afite umuhungu, ndetse nawe yifuza ko umuhungu we yaba umwami. Byagombaga rero ngo gukunda urwango, ariko mu bisanzwe ubwiru bw'ibwami ntabwo ibyo byabaga ari ikibazo. Abandi bagabekazi babikoraga neza, ntihagire ikibazo kiba. Byaje rero kugenda gute, rifatwa nk'ikosa Rwabugiri yakoze, ngo kuko Kanjogera yari umugabekazi nyine wa Rutarindwa, ariko kandi nawe akaba yari yarabyaye umuhungu waba umwami. Ibyo rero bikavugwaho ko byashoboraga gukurura urwango. Ahandi rero mu byapfiraga ngo ni uko Kanjogera ariwe wakomokaga mu bwoko bw'Abega, bivuga ko ari bwo bwabyaraga abagabekazi mu gihe Nyiraburunga yavukaga mu bwoko bw'Abasinga. Mu yandi magambo, uyu mugabekazi Kanjogera yumvaga afite uburenganzira busesuye ku ngoma. Yumvaga ubwami bwajya mu biganza by'umuhungu we, kuko yakomokaga mu bwoko bwatangaga abagabekazi. Umwami wese wimitswe ku ngoma yagombaga rero kugira umugabekazi. Iyo nyina atabaga akiriho, byari ngombwa ko bamushakira umugabekazi w'umutsindirano agahagararira nyina umubyara. Abega rero babonye ko Rwabugiri akoze ibyo, bararakaye, bacura umugambi wo guhirika umwami Rutarindwa, hakima umuhungu wabo Musinga. Uwo mugambi wacuzwe na Kanjogera na basaza be aribo Kabare na Ruhina Nkiko, bafatanyije n'umuhungu wabo Bidegembya. Uko byagenze rero ni ukuhi? Uko byagenze kugira ngo bahirike umwami Rutarindwa, Mibambwe Rutarindwa, umwami Rutarindwa ntibyari byoroshye kumuhirika batabanje gukuraho ibyegera by'ibwami n'abari bashyigikiye icyemezo cy'umwami, nk'abiru ndetse n'abandi. Byabaye rero ngombwa ko babanza kwikiza umwe ngo bategure inzira kugira ngo biborohere kugera ku mugambi wabo bari bariyemeje. Bityo babanza kwica abandi bana ba Rwabugiri batari baragize amahirwe yo kwima ingoma, ndetse ubyanze bakamwica, uwemeye gufatanya nabo bakamwiyegereza, babasaba kubafasha ndetse no kubashyigikira muri urwo rugamba. Abiru rero n'abatware bari baranyazwe Rwabugiri akiriho kubera amafuti bakoze, nabo bagarurwa hafi ngo babafashe. Ni ukuvuga hari abiru bari baranyazwe baranigijweyo ibwami kubera ko bari barakoze amafuti babeshyera nyina w'umwami yuko yaba yaratwise agatwara inda y'indaro, icyabaga kibujijwe ku mugabekazi. Noneho umwami bituma yivugana nyina, ariko nyuma aza gusanga nyina atari atwite, bimutera agahinda ndetse bituma aca bamwe mu biru. Urugamba rero rwarashowe rubera hitwaga ku Rucunshu, ni muri komine Nyamabuye Igitarama, mu cyahoze nyine ari komine Nyamabuye muri Gitarama, ubungubu akaba ari mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. Umugambi rero w'Abega wari ugiye kuba
bapfubana iyo badafatirana ingabo zaba z'abatanyagwa zari zivuye mu budaha zije kuvuna umwami ngo zibafashe kunesha iza Rutarindwa. Haje ingabo zindi zije gutabara umwami Rutarindwa, ariko zihageze barazirya barazifashisha barwanya umwami babasha kumutsinda. Ariko ubundi bari batsinzwe urugamba bari barushoje batsinzwe. Kubera ko rero Kabare yarazwiho ubutwari ku rugamba mu gihe cy'ingabo za Rwabugiri, byatumye izo ngabo zimwumva vuba zanga kwiteranya nawe ngo hato zitikura amata mu kanwa zikiteza ibindi bibazo. Umwami Mibambwe abonye ko asumbirijwe niko gufata icyemezo gikomeye, yiyegereza ibimenyetso ndangabwami byose harimo n'ingoma y'ingabe Kalinga. Nuko we n'umuryango we bitwikira mu nzu barashya barashira. Intambara yarangiye Rutarindwa apfuye, Kabare yimika mwishywa we Musinga afata izina ry'ubwami rya Yuhi Kanjogera, nawe areka izina ry'ubugabekazi rya Nyiramibambwe afata irya Nyirayuhi. Kuvuga umwami Musinga amaze kwimikwa yahise ahindura izina ahita afata izina ry'ubwami rya Yuhi, hanyuma nyina Kanjogera nawe ahindura izina ahita afata izina rya Nyiramibambwe ahita afata izina rya Nyirayuhi. Kugira ngo rero rubanda ruyoboke Musinga, Kabare yababwiraga ko Rutarindwa yari yarigize icyigomeke akiha ingoma nyamara atarayihawe. Urumva ko byasabye ko amubeshyera. Uretse n'ibyo, mwibuke ko Musinga ubwo yimaga ingoma yari umwana muto afite imyaka 7. Mu yandi magambo, nta ruhare yabigizemo kuba yawe umwami, nta nubwo yarwanyaga Rutarindwa kuko yari akiri umwana. Izo ntambara ntazo yari azi. Uko Musinga rero yari akiri muto, yabanje gutegekerwa na nyina Kanjogera, maze guhera ubwo abega barategeka, barica, barakiza, baragaba, baranyaga. Ububasha bw'ingoma Nyiginya babwegukana gutyo. Iyi ntambara rero yagize ingaruka zitandukanye ku gihugu, kubera urwikekwe rw'abari bamaze guhiga ubwami bwa Mibambwe Rutarindwa. Ibwami havutse imitwe ibiri ishyamiranye yaranzwe n'amazimwe, ubutiganya n'inzangano z'urunuka bivanze n'ubugome bugamije kwiharira ubutegetsi n'amaronko. Nyuma y'iyo ntambara yo ku Rucunshu, abantu bakomeje gupfa bazira ko bagifite ibisigisigi by'umwami Rutarindwa. Ibyo byose byashakaga gushimangira ubuhangange bw'abega no kurushaho gukomeza ingoma ya Musinga birusheho gukomera. Ibyo byarushijeho gutera ibisare bikomeye kandi birambye mu bikomangoma cyangwa se mu bana b'umwami. Ku ruhande rumwe, abega banganye n'Abanyiginya urunuka. Ku rundi ruhande, abega bazirana urunuka n'Abakono. Indi ngaruka iyi ntambara yateje mu mateka y'u Rwanda ni uko yatumye bimwe mu biranga ingoma bishyana n'umwami. Nk'uko twabyumvise, umwami Rutarindwa ubwo yari yegereje abona asumbirijwe, yiyegereje ibirango by'ingoma abijyana aho yagiye kwitwikira mu nzu nyine ashyana nabyo, harimo n'ingoma y'ingabe, ingoma nyine y'ibwami yarangaga ubwami. Bityo ibyabisimbuye bikaba bitemewe mu mateka nk'ibimenyetso by'ukuri by'ingoma. Ibyo bimenyetso rero byajyanye kandi na bamwe mu biru bakomeye b'ibwami bashoboraga kureberera ingoma ndetse bagakomeza amateka y'igihugu nk'umurage w'abazavuka ibihe n'ibihe. Bivuga ngo uko ibimenyetso byarangaga ingoma
byagiye niko byajyanye n'abantu bamwe bitwikanye mu nzu na Rutarindwa n'umuryango we barabiru bakomeye b'ibwami bashoboraga kugira uruhare rukomeye mu kuba bazamura igihugu bakagikomeza kandi bakarushaho gukomeza guhanahana amakuru kuko nk'uko mubizi ubwira ubwabagaho nyandiko zabagaho amateka barayabwiranaga abiru rero nibo babaga bafite amateka yose y'igihugu babaga bashobora kuyabwira n'abana babo abana babo bakazayabwira babakomokaho gutyo gutyo amateka ntatakare uyu munsi rero ngibyo byo twataramiyeho twataramiye ku mateka y'intambara yo ku Rucunshu bamwe bita nk'ikosa ryakozwe n'umwami Rwabugiri ariko nk'uko tubibonye byaturukaga mu mategeko n'amabwiriza y'ubwiru nk'uko tubonye ko ubwiru ariko bwagengaga igihugu n'uko bizagenda umwami rero we icyo yakoze kwari ukubahiriza amategeko n'amabwiriza umwami ntiyimaga ingoma adafite umugabekazi ubwo Rutarindwa yimaga ingoma nyina Nyiraburunga yari yaritabye Imana ntabwo yari akiriho ahabwa rero umugabekazi w'umutsindirano utari nyina ariwe witwaga Kanjogera hanyuma rero Kanjogera nawe akaba yari yarabyaye umuhungu amubyaranye na Rwabugiri uwo mwana rero w'umuhungu niwe Kanjogera yarwaniye urugamba we n'abasaza be aribo Kabare na Rugenankiko hanyuma noneho barangije bamaze kurwana urugamba baranarutsinda Rutarindwa yihina mu nzu n'umuryango we n'ibirango byose by'ubwami arangije aritwika arashya arashira ibirango byose rero nyuma yaho nta birango by'ukuri byongeye kugaragara kuko byari byarashyanye n'umwami by'ukuri byari bisigaye bihari byari ibyakozwe nyuma ariko bitari iby'ukuri byahozeho hanyuma ariko si n'icyo gusa cyasigaye ahubwo nuko hahise havuka urwikekwe mu bantu kuko abantu batangiye kurebana nabi bibaza impamvu nyine ibyo byose byabaye reka rero mbashimire mwese abo twabanye muri iki kiganiro mbifuriza kugira umugoroba mwiza buri wese aryoherwe kandi ntimwibagirwe gukanda subscribe kuri Kayireme TV turi kumwe.